Oui chérie. Ninde bazanye mu kabari heza? Bamubwiye ntabwo twemerewe, nta mwana wemereye kuza mu kabari afite imyaka 18. Urufunguzo ruri munsi y'akabuye handi inyuma y'urugi. Oya. Kunoza nkaho kote. Umva. Genda, ariko wumva uramushaka yo. Ubwo nujya unyara zirajyamo hano. Nasigaye kunyariza aha ngaha. Wajya uba umuntu mukuru, ugiye kunyariza aha ngaha, urashaka hagiremo umuntu waje hano abyumva ni neza. Mva imbere nyine. Ye. None se ko nabuze ibintu? Eh? Ako mwana w'umuntu nawe wakweretse ko ndi muri aka kabari yampemukiye. Chérie. Ko yisigwa se sinabwo. Ese ubundi se utekereza ko muri kano kabari hagize umuntu utugwaho turi muri ibyo, urumva atagira izo? Ariko nzi kuri uwanjye nta hantu hose nabikorera, ahubwo n'ukuntu uyu mwana ndamwizera muri kano kabari koko ninde wamuzanye? None se ubwo ikintu mutumvishe ni iki? Ako numvika imbereza no ku mupira gwanjye. Ahubwo duhite tunataha. Ako ibaze nawe uri ngaho ufite umwana w'umukobwa ungana kuriya, agatangira kuza kumva ibintu nk'ibi ngibi. Nyine. God have mercy upon us. Mama yangu, game over. Ukuntu kino kintu ngize jewe, kino kintu ndakizi. Usibye kunywa ibyo atawukizeye. Jewe nzi kugikoresha yewe. Gikoresha si kimwe kimwe. Yesu we, ni umuvumo waturutse kwa Barikoromayi. Bagikoresha bate sasa? Guca nasoma mu bwato. God have mercy upon us. Nari uzi ko njyewe nigeze ntabonye ubwato. Ntabwo buno ari ubwato yewe. Ariko usanga burira bari kubijyamo. Iki bakitaga biyari, twikiniragaho imikino. Uranywa iki? Eh. Uranywa iki? Ndanywa induza. Eh, Eh. iki kuva gutya ushobora kunywa wowe. Jewe nzi gukina. Uranywa iki nyine? Bwira vuba. Ndanywa Primus. Serveur, ngwino, ngwino hano. Ni karibu. Ngwino hano mubwire. None se amufite Primus? Njyewe ndashaka kukubaza ikibazo. Indwara yitwa igituntu urayizi? Mupfana iki? Mupfana iki ku buryo mpamagara serveur hakitaba umuntu w'umugabo? Uwo wazanye, uyu nguyu yazanye inzoga, umuntu akagira santime. Kubera iki? Ni abakobwa mutunga. Abakobwa bo ku maziki, bwira abakobwa bo ku maziki. Kubera ko menyereye ko abakobwa aribo. Eh, jewe nandi mukobwa. Ngaho ujya kunseriva noneho, ndetse ugenda kunyakira kandi tuzana. Nasi kimwe umuserveri, tuzane Primus rero urebe katarizana. Aho Ukayimba. ndebe. Ndakiza cyo gukundana n'utugabo tw'inzoga. Zana Primus. Ako njye uyu muntu ntabwo uyu yama inzoga ngo nanayinywe. Uyireke. Ngaho mbwira, wenda mbonye kugira gutya. Ah, okay. Nturi kureba ko uzi no gutsinda rero, turakoze ni ehe zana ko nijura abantu. Aduhaye ikonje. Kazi ibanza gisaka iri kubika. Ngaho kuki utazanye? Utuzaniye ikonje. Uzanye ikonje, inzoga ikonje ntabwo ubizi. Ubu ngubu umuntu arwaye Ntabwo arwaye angine, wowe wamusubiza mu Tugusabye inzoga ishushe, uzanye ikonje. None uzanye ikonje kubera iki? Serveur, kandi n'ibi ngibi bituma umuntu akubita abaserveur. Fata hano. Wari wabivuze. Fata hano, nafata namubajije ngo Fata hano. Fata hano, fata hano. Ibeshe vayo. Jya, jya, Fata hano. jya, fata. Cyangwa Fataho! cyangwa tukurebe kuri boss wawe, vayo ufate hano. Nimero za boss wawe. Duhe nimero za boss Zana wawe. nimero za boss wawe, uvuga ukuntu wifata ni gute umuntu ngaho nkora ah ngo nyine yabonye wari wasa. Nyine tubonyemo ubwangati. Peti ndona yinywa inzoga. Turi ubwangati, murashaka kutwica nyine. Njye na kizubazuba wanjye. Njyewe nari ikiragi. Mubyumvikane. Nari ikiragi nako nabanaga n'umumama wo gutaka. Kuvugira kure. Ngwino hano, naze hano, naze hano. Vayo ufate hano. Fata hano. Ah, reka, reka. Fata hano. By'abaserveur nk'aba ngaba ndabashobora. Wapi? Ntabwo Tumutere tumujyane mu rugo se, tumwereke ibintu tumukorera. Njyewe ndayo nanywa. Nyine Fataho nimero. Ah, oya. Kubita inkoni 15 twihindura. Araturebye tubonamo ubwangati za macinya, diyabete. Fata hano, fata ahangaha se. Cyangwa Fata ahangaha. ndebe nimero ya boss. Fata ahangaha. Babariye. Ma nimero ya. Bosi wawe. Ariko hano nta cyapa kiriho nimero ya bosi. Nimuhamagara kandi Oya, agitaha. bosi nubwo mabuja. Fataho rero. Fataho rero. Mabuja ibiki? Mbabari, mbabari. Mabuja ni umutima gwaraye kwisiniya. Fata hano. Avuze mabuja. Ngo mabuja, ngo Mabuja. Njyewe. Uyu museriveri umuntu ahita amufungisha abo karwanya. Wakwihangana. Uziko mabuja ni igitutsi kibenze Uzi kandi mu uzi. Eh, ngaho. Fata hano. Fata hano vuba. Enda mukubitisha iki? Fata hano. Umukubitishije iyo yarira. Ubundi njye kugukubita n'undi munsi. Mukubite. Azajye abanza kubaza abakiriya. Burya ninza kiri mu ndirigoro. Mabuja, wasabye imbabazi. Ngo njye nta ndi mabuja wawe. Nta rwembe ufite ngo mwambaze mwo Kugira ngo gushugana. mabuja ni kunsuzugura niba utanabizi. Itegeko ryasohotse ryavuze ko mutemerewe kwita abantu ngo ni ba mabuja na ba databuja. Tega umutwe, tega umutwe. God have mercy upon us. Ibi vide rimwe ryo mu Yanyise mutwe. mabuja, yanyise kiriya ndo yongeye kunyita mabuja, mubabarire. Hagarara hano kugira nanjye mubabarire, banza ushakire akana gato. Oya, nabanza gutemera. Nashaka akana gato. Oya, nabanza gutemera kuri iyi nzoga ikonje azanye. Ntabwo temeye ageze ubu. Tutatemerewe kunywa ku nzoga. Oya, ni kandi ariko tukwemere ngakukiriya ngo tomeraho. Tomeraho turebe niba utanaturoze ibintu bikonje. Nodusanga dukonje uku turareba bikonje. Ongera usome. Mubabarire. Mubabarire chéri, mubabarire. Nanshakira agakobwa tuba nako. Agakobwa. Uranyanze kano kanya. Nakwanga se ngushyira he? Nako ndetse nako ase wajya ugirigiri Izo kama misatsi ushaka zimeze ngizi ndama nazipfura. Uri kunyumva? Izo misatsi zimeze ngizi ndama Hafi zagira ngo imbere rero nibagire. ubwanga ati nagende ucishe uva imbere yacu. Tuve imbere. Tuve imbere twiyubakire urukundo rwacu. Reka mwambike, nako mwambike shyamo. Nyambika ari wowe urasenshero wanjye. Data serivi mufite n'inyama. Okay. Mufite inyama. Egera. Munoze burusheti imwe muyigurisha kangahe? 1000. Twokereze. Burusheti y'1000 nta mbwa mucuruza ko? Ya. Je nenda kukunda imbwa. Kuko waziriye ejo bundi kwa Karori wabaye iki? Ntabwo zari imbwa, zari imbwa. Mami. Oui chéri. Ninde bazimuka barayiza? Kuva mubyeyi, ntabwo twemerewe, nta mwana wemereye kuva mu kabari afite imyaka 18. Urufunguzo ruri munsi y'akabuye handi inyuma y'urugo. Oya. Nyoza ntaho. Kote. Umva. Genda ariko ngo uramushakayo. Nuwahe. Birakureba se? Muri kumwe se? Kandi usigaye ubwira amagambo agashinzi. Umva. Ugende imfunguzo ziri Umva nimugende. munsi y'akabuye. Mugende mubirangirize hanze. Mugende mubirangirize hanze. Mugende. Oya. Munsi y'akabuye aho tubika imfunguzo. Nta muntu ungana nkayiza. Nta mwana wemerewe kwinjira afite imyaka 18. Uko tungana hakaba hari. Mugende vuba. Data mwana we. Uzakora ibyo uzakora. Ngungana na musaza we niko bari kumva. Nakangane n'urupfu. Urakoze wamwitsinda siko Isaka muzira. Ageze nk'epfo aragahita apfa. Sha nahita nserebura ndavuga ati noneho nyina agiye kuzajya nirirwana nawe mu buriri turi twenyine. Umwana wanje agapfa. Ese ugituza kandi aya mahane yawe uzatuma ngenda njya kugenda nawe mu kabari. Ukavuga ngo umwana wanje Nyine tuzi ujya ubanza wumve impamvu mbikubwira. Hapfuyemo bakagabo kakinjira kanyinjiraga basinziriye. Ndakuryohereje nangiye kukumenagura fureshi zitangiye kwitaratsa mu kirere. Umugabo mwabanaga yaragupfubyaga none ndagupfubuye wanjye ngera utangiye kunyemera. Tere mvuge mu buzima. Ubwize ukuri. Umva nyine. Aho kugira ngo umbwire ngo umwana wanjye yapfa. Ushaka turwane, ushaka. Ngaho. Tere ushaka Pima, turwane, ushaka pima, turwane, ureke ushaka kure turwane. mame. Tuza. Tere umva mvuge no, okay, wishyure. Tere Chéri, garuka nkubwire chéri. Garuka se ubundi wari wigize ibiki? Rero umva nkubwire mu buzima. Ako nanjye ukomeye kugamba ngo umwana wanjye apfe. Oya, impamvu nanjye mbivuze nta yindi. Ariko uvuga iki, uvuga iki? Turajya turebera duhurire mu kigunda ariko nduge ngo umwana wanjye apfe. Ako urabyemera neza ko njye nkuvuza fresh, sibyo se? Ntabwo nakubeshya. Njye uvugisha ukuri. Ndababaye. Ngukubise igipfunsi ndababara. Ubwo ushatse kuba ko nkomeye. Ari nkanjye nkubiseho nkumva bigenze gutya. Shatse nazongera kukujya hejuru. Do nahita menya ko wabaye. Ako ziba nawe. Utangeza abantu muri kano kantu. Ubu unashatse ko nanabikorera na hano ahubwo se. Ubwo nujya unyara zirajyamo hano. Nasubiye kunyariza aha ngaha. Wajya uba umuntu mukuru. Ngiye kukunyariza aha ngaha urashaka hagiremo umuntu waje hano abyumva. Ako narabigerageza da. Ntabwo mbonye kanene nibagiye kuzajya nkora. Ako kantu uzi ko nari neza. Zibere. Ye. None se ko nabuze ibintu. Ako. Man, umuntu nawe wakweretse ko ndi muri aka kabari yampemukiye. Ubundi wowe urambaza iki? None se ntabwo tuvuga? Mugende muteke. Turateka se turarya? Iwe undi. Ariko urakenera kumumenya ngo bikumarire iki? Kandi nsanze aho. Uraguramo inusu y'umuceri n'imboga n'ibishyimbo. Akira ibishyimbo bya miti, yihute, fata aya nange ngwaye. Ni senke. Yihute, wowe na musaza wawe Ese mujye turya mujya. ibishyimbo byonyine? Ntunsaze, ihute, wanjajwa kandesha umuriro, chéri. Isigwa se? Isi ubundi se utekereza ko muri kano kabari hanyuze umuntu utugwaho turi muri dirumba atagira isoni? Ariko nzi kuri uwanjye nta hantu hose nabikorera, ahubwo n'ukuntu uyu mwana ndamwizeza muri kano kabari koko ninde wamuzanye? Mbese ubwo ikintu utumvishe ni iki? Ako numvika imbereza no ku mupira gwanjye. Ahubwo duhita turataha. Ariko ibaze nawe uri ngaho ufite umwana w'umukobwa ungana kuriya, agatangira kuza kumva ibintu nk'ibi ngibi. Nyine ikibazo nibaza, nka buriya baje mu kabari gukora iki? None niba araje gufata amafaranga yo guhaha, ndabonye ko amafaranga yo guhaha. Nywa. Baraburara se, we na musaza we baraburara. Kuri ubu bariya bana wabona buri mwana afite se, urumva? Bivuze ngo buri mwana afite umuco we. Wagiye ubabyara ahantu hatandukanye. Gabanya inguru nawe. Mbega umuntu ubu waciwemo n'abantu bagiye batandukanye, kandi none ikintu cyo kirenzeho, ubu ngubu si nanjye dukorana ibi ngibi gusa, ubu ngubu mbere y'uko nza hari undi. Hari undi, vuga ngo hari undi mu gitondo ndanisura. Hari undi se nawe ufite umurizo wenyine? Mbabara umbwize ukuri nyine, mbabara umbwize ukuri. Iyo utinyutse ubu wakiriye abantu, abagabo bangahe ku munsi? Birakureba, birakureba na? Cyakoze wabyaye akana keza. Ubonye ikigo abana banje bigamo? Nta kibazo. Mbishyura amafaranga gafatikaga. Kariya kantu gategereze. Wongo. Ni iki mvuze utumvishije? Uravuze ngo kariya kana kanje, urashaka ujya umwana akanyina nkurikira Tereza, umenye uwo ndi we. Okay, dutahe. Ushaka kumenya uwo ndi we? Ndekura. Ndekura, dutahe. Ndekura. Dutahe. Ninde wasinze? Maramo inzoga yo. Ninde wasinze? Maramo wese utanye gushwana nanjye. N'ukundi munsi niwongera kuvuga ku mwana wanje, nuko Umwana umwana kariya kana gategereze afite imyaka ingahe? Mutegereze ingahe? Afite imyaka 14. Ah, 14. Mutegereze. 14. Uzi ko wagufunga n'urufunguzo rwawe ruri kunyangegera. 14, 25, asha yazakura narashaje, ariko n'ubundi abakobwa bakura vuba. Kandi umwana utari uwawe akura uyimugera. Bya bindi ngo umureresha inzoga n'itabi, uya, ariko bisa ujye utuza. Uyimugera gake gake, ushyiramo byanga, ejo usubizamo. Rekura, rekura iyi nkoni. Subiza. Niba utangiye gushaka gushwana nanjye, icara nkubwire akantu keza. Rekura iyi nkoni, rekura. Nanjye Umwana wanjye wamugera iki? Wamugera iki? Oya, ariko tujye tunanyuzamo tuganire. Ubitwe n'inguma. Sawa. Wongera gusoma. Hari umunsi buriya tuzajya tuba turi mu gihuru nka kuriya, ikazi ikatwanura twese idafite n'amazi. Usibye ko ntabwo icyo gihe twabifata nk'aho idafite amazi, kuko nawe Wowe ikwanuye se ikandeka, kandi wowe uri hejuru, kandi wowe uri hejuru. Ntabwo wowe tekinike nzi gutangira gutya nkahita njya hasi. Wowe yahera. Ewe, yahera kujya ibyo se bibaho? Najya gutya ngo gushyira hejuru, kanzi kakunkubitira ayo majigo ikayakuraho. Dutahe ubwo vuba, dutahe, kandi tugere iwanyu ubwire bariya bana bawe bajye bamfata nka daddy. Daddy wanjye geraho imyaka 25, mfite imyaka 48. Arararara. Uso nawe uzi ko ungana n'imvura yanjye yapfuye. Umunani narapfuye nyine. Ariko ubundi kuki Tereza ndibwa n'imbwa koko? Kuribwa n'imbwa ingana nawe kuko ingana n'umwana wanjye wapfuye koko. Utangiye kwicuza. Ujya kwiyahuza inzoga, wambabariye. Okay, ngaho sinda vuba tugende. Iyahuza inzoga nyine, ubwo ngubwo nakubonye, ubwo murashaka kugira ngo mvune ndi kugutashya. Nishyure rwose, seriveri, seriveri. Uretse ariko Taha. Ngurira irindi rimwe, ariko ngurira irindi rimwe we. Tere, urashaka ndagukuramo nabi, ndagukuramo nabi, urashaka. Ngurira irindi we.